Reka tubaye ikaze kuri igihe sport. Mana yanje ndaherahe. Mvuga iki ndeke iki? Umugani wa za publicity. Arika yayo ntago ari publicity my friend. Hano turi muri stade Amahoro. Mbere na mbere nako batubwiye ngo ni Amahoro Stadium. Ntago ari stade Amahoro. Icyo ni cyambere. Icya kabiri hazaba hari uburyo bw'uko ishobora kuzagurishwa izina. Nkuko yatangiye ari Kigali Arena, nyuma kubu ngubu akaba ari BK Arena. Ibyo nabyo birashoboka. Niba wiyaminiya nawe uzaza upiganirwa isoko bayikwitirire. Icyo ni cyambe. Icya kabiri mwabimenye ko inkuru yabaye ikimomo ekipe ya Peri na Rayon Sports zigomba kuyisogongera. Ndabyita kuyisogongera kubera ko mu muco nyarwanda byiswe umuhuro. Ni umuhuro w'ubukwe abanyarwanda muri rusange bafite tariki enye z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka. Ni itariki u Rwanda rwibohoreyeho izaba yizihiza isabukuru y'imyaka 30 u Rwanda rumaze rwibohoye. Iyo niyo fete karundura ikomeye cyane yo gufungura ku mugaragaro iyi Amahoro Stadium. Imavu Rayon Sports yajeho ni umukino w'umuhuro. Ni no muri system, ni no muri gahunda yiswe umuhuro Amahoro. Ni ukubanza kuyisogongeraho gatoya. Uyu mukino uteganyijwe ku wa gatandatu w'iki cyumweru. Tariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu. Ni kwa gatandatu ejo bundi kwinjira ni note y'igihumbi ahasigaye hose n'ibihumbi 10 muri VIP. Ku kintu cy'amatike hari uburyo bubiri, hari uburyo bw'ikoranabuhanga ari nabwo bwa mbere aho abantu bazaba bagura nk'uko bagura muri arena bisanzwe, uza wicara mu mwanya wawe, ariko azaba ariho n'ubundi buryo buzaba bwo kugura amatike bisanzwe. Izi ngizi zo mu ntoki n'izi zo mu bitaramo zisanzwe, kuko ku marembo buri rembo buri gate ifite aho bazajya bacururiza amatike. Icyo amatike nacyo nizere ko gisobanutse. Ikindi kintu ukuntu biteye, uyu mukino nabonye kuri comment ubwo inkuru twari tumaze kuyisohora, ntekereza ko mwamaze no kuyisoma rwose kuri igiyaka.com. Abantu bibashije amatike cyo nagisubije, nabonaga muri comment muri kukibaza cyane icyo cyo icyo amatike nuko nguko giteye. Ikindi ni ukwibaza amakipe arakuraho abakinnyi na lisansi zakoreshwa abari muri test, abahehe bose bazaza ekipi zaba kinisha. Apple yari yatangaje ko igomba gutangira imyitozo tariki 17 ni kuwa mbere w'icyumweru gitaha, ariko umukino wajwe muri iyo weekend mbere y'icyo cyumweru. Ariko ku makuru yizewe haba Apple na Rayon Sports zamaze kwemerera ministeri na Ferwafa yuko ziri stade cyangwa se ziri tayari gukina uyu mukino. Uko biteye amakipe ariteguye, abakinnyi abaribo bose bazabazana babanze baganurira stade. Ariko ku rundi ruhande mu gitekerezo rusange cy'uyu mukino nuko azaba ari umukino wo gutestinga, ni teste y'umukino. Nagiye mbona n'izindi komite zo gatindatengushwe numvaga Arsenal na Bayern arizo zizaganura iyi stade. Ariko nazo ku makuru mu kiganiro tuvuyemo ministre wa sport Madame Aurore Mimosa Munyagaju nawe yavuze ko aya makipe akorana n'u Rwanda n'ubundi, ubwo ndavuga Bayern, PSG na Arsenal, zose zari zemeye yewe ziri na tayari. Ariko bavuze ati iyi stade ni y'abanyarwanda, reka bene rwo babanze bayenjoyinge bamenye ibyari byo bumve uko ibintu bimeze. Ni muri urwo rwego rero uyu mukino wazanywe, bakabaza ati reka tubanze dutestingire ku makipe yacu akomeye muri uyu mupira wacu w'u Rwanda ariyo APR na Rayon. Ubundi fete karundura hatari iteganyijwe tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ubwo u Rwanda rusaba rwizihiza isabukuru y'imyaka 30 rwibohoye. Murabibona yuko iki gikorwa remezo cyo giteye ubwoba mu by'ukuri. Wenda tugerageje kuzumingaho, murabibona amatara ritayari, muri kumva akantu k'akaziki inyuma. Ni uburyo nyine bwo gustetinga soundi. Ikindi kintu wenda turebye ku butaka cyangwa se ku kibugaho gatoya cyane, urabibona ko ni bwa bwatsi butandukanye na tapi y'Inyamirambo cyangwa se izi tapi dusanzwe tumenyereye. Ku kigero cya 70 iyi tapi cyangwa se ubu bwatsi 70% ni synthetique cyangwa se ni ubwatsi bw'ubukorano, ariko 30% yindi isigaye ni ubwatsi busanzwe kugira ngo bibe bimeze neza. Hanyuma ikindi nibagiye kubabwira, uyu mukino uteganyijwe, ndavuga wa peri na Rayon, uteganyijwe ku isaha y'11 kuwa gatandatu, ariko stade izafungurwaho amasaha abiri mbere, bivuze ko ku isaha rwose y'isaha 8 saa 9 gutyo stade izaba ifunguye abantu baze. Ni note y'igihumbi kwinjira. Reka mbabwire ati tuzahure kuri uwo munsi, tuza natwe gutaha stade ku mugaragaro. Wenda kandi kantu nk'abanyamakuru ujya kubwitera arabwibanza duhereye benshi
mwayibonye inshundura murazibona ibyapa byamamaza byo murabibona mwakomeje kubibona dore aha abanyamakuru banyu rwose bogereza imipira dore bazaba ari hariya hejuru tura dutebe natwo twumweru cyangwa se twutumeza naho abandika iyesport ni hariya rwose tuzaba twiyicariye n'abandi bavandimwe bose bandika nuko nguko rero inango ni kuwa gatandatu reka ariho tuzahurire twese tuza gutaha iyi stade ntekereza ko musobanukiwe ibibazo byose mwibazaga muri comment ubwo twari tumaze kurekura inkuru yuko APR na Rayon Sports zigiye gusogongera ntekereza ko mwasobanukiwe iyi ni iyesport tugomba kuba duhari hose kandi 5 kwa 5 tuzahure no kuwa gatandatu tubanza kureba iby'iyi stade.